Reka tubahe ikaze kuri Rwanda Nordic TV kandi tunabahe ikaze kuri The Future TV uko mubibona nawe naruti I was a little bit. Nanjye ariko muhaye karibu kuri Rwanda Nordic TV. Umunsi rero abakunzi bacu ngiye kuganira na Ruti, turi kumwe i Kigali, tuzajyana ahantu henshi hatandukanye, anyereke dusure imidugudu y'icyitegererezo, dusure n'ibindi bikorwa bishyashya biri mu gihugu, ndetse n'aho muzakenera ko tubagerera muzatubwire, tuhagere tubereke byose uko bimeze. Ariko Ruti, ubundi wahura aho ni amahoro mu Rwanda, urabona ko dukeye kandi dutekanye, akazuba ni kose, n'ikirere hari ukiri kutuzanira imvura kikongeramo n'akazuba, bimeze neza. Yego Ruti, rero uyu munsi twicaranye nagira ngo tuganire, hari umuntu wari unakomojeho Nahimana, mushuti wawe, mukunda mushuti wanjye, tuzamugarukaho Ruti na Tusi, we na Nahimana, tubagarukaho ibyabo byimbitse. Ruti, hari ibintu byinshi ubaziho, hari n'umuntu tuzashaka rwose gukora ikiganiro ubazi wakoranye nabo, umuntu ni nk'aho yabaye n'umurezi wabo, ni umupadiri witwa Ndorimana Jean, yayoboye abo bantu, abo bapadiri babiri barumbiye kiliziya Cyangugu muri diyoseze ya Cyangugu, arabazi neza, afite neza amateka yabo, ariko muri rusange n'amateka mabi banditse nk'abakozi bitwaga ko ari abakozi b'Imana, ariko barumbira Imana bajya kwa Satani bagatsindwa. Watubwira muri make ibyo bimwe bakoze, ngira ngo muri make ya tugiye kuvuga kuri aba bantu Olivier, aba bantu tunahereye aho bari bakimara kuba abapadiri bashyashya, bakira abapadiri bashya Fortunatus Rudakemwa na Nahimana, bakabafata bakabagira abayobozi ba seminari ya Cyangugu, bavuga bataba abantu ni abapadiri bashyashya bazanye amaraso mashya, bashobora kugira icyo bamarira seminari, ariko icyo bakoze mu baseminari ahubwo ni ukubibamo amacakubiri, no kubatoza ingengabitekerezo ya Jenoside, ni ukubangisha igihugu ngira ngo abantu baza amaraporo y'aba mu Bufaransa witwa Burgeri washinjaga ngo Inkotanyi kuba ariho zo zahanura indege, kandi iyo bavuga guhanura indege bihita biganisha ngo guteza Jenoside, ugasanga nibyo bintu bigishaga muri seminari, nibyo bintu basangizaga abaseminari muri bya bintu byitwa urabizi ko mu masegonderi haba ama media club, bagira utuntu tw'utunyamakuru basangiza amakuru, ariko icyo ubu abo bapadiri babiri basangizaga abanyeshuri ni ibintu nk'ibyo ngibyo birimo guhishingira Jenoside, birimo gupfobya no kuyihakana, kuko no kuvuga ko Jenoside ifite icyayiteye nta kintu gikwiye gutera iyicwa ry'abantu basaga miliyoni, ni ibintu bigaragaza ko ari abapadiri babi, kandi icyo kintu cyaje kugaragara ko nyuma y'uko babigaragaye ko ari abantu babi bari kuroga abaseminari, baje kubahagarika mu seminari, barabirukana, nyuma yo kubirukana baza gukingirwa ikibaba, nanone tujye tubivuga kandi na Padiri Ndorimana nawe azabidusangiza neza, anagaragaza uburyo umusenyeri wa diyoseze ya Cyangugu yakingiye ikibaba mu bantu kugira ngo abashyire hafi aho ngaho bakurikiranwe nk'abantu bafite gahunda mbi, bayobya ubwoko bw'Imana, kuko bavuga ngo ni abantu bashinzwe mu roho, ariko bo bari kuyobya, aho kugira ngo abo bantu bo babacungire hafi, babigishe cyangwa se babanakurikiranwa kuko ibintu bari bakoze ni ibintu bigize ibyaha, ahubwo abohereza hanze, abohereza hanze. Nahimana we kubera ko yaje gushinga ishyaka ngira ngo mu mategeko ya kiliziya bivuga ko iyo umuntu umupadiri yagiye muri politiki yadeviye byo biba ari otomatike, aba atandukanye n'umurimo wa kiliziya, bahita bamwirukana. Kiliziya yo yari dekaraye
ibyo yafashe umurongo kuri Nahimana yaramwirukanye burundu no kuba cyita padiri nabyo na kiriziya ntigira ikibivugaho nabyo ni ikindi kibazo kuko kuba umuntu wirukanwe mu kiriziya wirukanwe mu gipadiri wirukanye mu mwuga w'igipadiri mu kazi k'ubukozi bw'Imana ariko kiriziya ibizi ikabibyihorera nabyo ni ikindi kibazo kandi nticyasha bari gusiga abapadiri nawe Fortunatus wahubwo nawe ni ikindi kibazo kuko we aracyari aracyari umupadiri wa diyoseze y'iki ya Cyangugu ariko nanone ikindi kibazo nanone umusenyeri wa Cyangugu umufite mu nshingano nawe ntacyo avuga ku mahano ye nabyo ni ikindi kibazo wenda tuzamenya impamvu atabivuga ese no gutinya Fortunatus ese no gutinya wenda ni bimwe byo kukumva ko wenda nimvuga kuri Fortunatus wenda aragira ibibazo n'aba banyacyangugu unyoboye hano ni ibintu nyine umuntu atamenya ariko ni ibintu tuba dukwiye kuvuga kugira ngo tugaye kiriziya itabasha kwitandukanya n'ingengabitekerezo y'aba bantu ni ikintu kiba kibabaje rero nabutse kandi abantu nko bano bagabo babiri bombi aribo bashinze ikinyamakuru cyitwaga Profete cyane kandi ibintu biteye ubwoba n'ubwo niba kigikora Profete ishobora kuba itagikora ariko ni ikinyamakuru abakize bazi ingengabitekerezo ari icyuzuyemo bazi ubugumi bazi ubutindi bwo ari burimo ku buryo kuba kumva ko byandikwa n'abapadiri byabaga bitangaje kubona ari abantu bitwa ko ari abakozi b'Imana ari abantu bagakwiye kuba intangarugero ariko ari amashitani yigendera ari abantu babi b'uburozi mu baturage n'ibintu bibabaje kuba kiriziya itabamagana wenda naho Imana we baramwirukanye kuko no kuva mu Rwanda ngira ngo abantu barabizi ko yavanye mu Rwanda pasiporo yo muri Congo niyo mpamvu ahubwo yanakomeje ibingibi by'amahano asigaye akora ngo byo kuvuga ngo afite pasiporo ngo ya guverinoma yo mu buhungiro biriya bihita bikwereka umuntu ntabwo ari ibintu akoze vuba ahangaha ni ibintu bya kera kuko naho Imana uva mu Rwanda urabizi iki kiganiro azakireba uwavuye mu Rwanda ukoresheje pasiporo y'abanyekongo ubwo uvuye mu Rwanda uri umunyekongo nigeze kumukoraho ikiganiro umuntu muri komantere ubona aranditse ngo bazwe muri ibyo ngibyo arimo ngo azaza abanzarira abana be guhuza abana bifuje hano afite abana benshi hari n'abafite aha hari n'abo yarongoye hariya mu Bufaransa aho ari bazanira hamwe ziba hariya hanze hari abo yagiye asenyera ingo naho Imana ni shitani mbi cyane ahubwo uburyo yacengeye muri kiriziya kiriziya yaragowe akeneye by'ama accounts akoresha ari anonymous ariko iyo usomye ibintu byanditse kuri zuri account niho uhita umenya ko ari naho Imana uhita ubibona kubera ko agenda bihuza uzarebe nk'iyo afite nk'icyitwa ngo parode de sa cinquante hariho n'ifoto ye ariko usanga ari umuntu ushaka kwerekana propaganda za naho Imana ariko bikaza kurangira yivuze ati njyewe padiri rwose njyewe nzabaha ubuyobozi bwiza ukabona umuntu wa mbere ubiritwitinze ni kamera asa buriya gitifuma ntiyaba ari gitifu nawe ni uko kubera ko uzarebe abantu badukurikiye bakoresha Twitter bazarebe poste za gitifu barebe poste za kamena barebe poste za parodi barebe na gahamanyi gahamanyi bakunda kuba ari kuri Facebook gahamanyi ariko no kuri Twitter ariko nagira ngo cyo akaza kanagaho akantu ariko ukabona gitifu niwe waritwitinze kamena yaritwitinze akazaho akantu ngo ka Frere Nahimana FR Nahimana ntabwo yigeze kubivuga kandi kuva kera afite amatelefone mu rugo wagira ngo mu ijana yirirwa akoreraho ayo mahano kuko nta n'ikindi akora nta n'ikindi kimutunze usibye buriya butekamutwe bwo kuvuga ngo afite ngo pasiporo ngo za guverinoma ikorera mu buhungiro pasiporo nk'iyo ngiyo ntibaho kandi ntihabura indi ndagire ngenzi ze zimuha amafaranga ngo zibe pasiporo ngira ngo no mu byo witwa Gakire umuntu witwa Gakire wahoze ari umunyamakuru hano yego Gakire ko yafashe iyo pasiporo ayikoresha ataha aza mu Rwanda nicyo gikurikiranweho impapuro mpimbano kandi ngo ari minisitiri w'abakozi mujye munyumvira ukuntu abantu babe indindagire bakigira injiji Gakire ari umuntu w'umugabo hano afite igitangazamakuru ari umuntu w'umuboga ari umukozi ufite akora kabisa umeze neza uhora ari mu ikoti arangije arasara ngo agiye muri guverinoma ikorera mu buhungiro bwije mu mutekamutwe gahunda inyungu ni iyihe
Majeragere. Majeragere. Imyaka 10 hejuru y'ibintu nk'ibyo ngibyo by'ubuswa ngo wiringiye bimwe byo kwisunga umugabo mbwa wizunga umugabo mbwa mugakwitanwa bikarangira nabo rero aba bantu ari Fortunatus Musenyeri yohereje hanze ajya kwiga bamushyize muri diyoseze arayisahura arayisahura ngira ngo dore Imana zanabiduha neza ahantu aho yabaga mu Butaliyani akagenda bakagura televiziyo n'imodoka nta n'umwe ngo wari warabitunze muri iyo diyose aragenda araryoha biryohamo bashaka no kumwirukana ngira ngo mwindore Imana bamusaba imbabazi mubabarire mureke arangize kwiga dufande ubundi ataye ariko biza kurangira nanone wa Musenyeri bamukingiye ikibaba akamwohereza hanze aho kumwohereza mu butabera yongeye kumukingira ikibaba baramutransfera bamujyana ahandi ahita acaho ajya muri Canada ariho yicaye na n'ubu ngubu yirirwa akoronga apfobya agahakana jenoside akaba atunzwe no kwibasira Dr. Bizimana minisitiri w'ubumwe kugira ngo ubuntu kuna mwibasira bahimba ibihuha bigamije kumusebya no kumuharabika kubera ikikora ko ari we muntu uzi ukuri kw'aba bantu umuntu abajenosideri baramwanga kandi bazanamwange ntacyo bitwaye bazatwange kuko ntabwo umujenosideri n'ubundi ntazumvikana n'umuntu uhangana n'ingengabitekerezo ye ntabwo bizakunda rero ibyo kwirirwa basebya baharabika Dr. Bizimana bagera gute bamuhimbira ibintu by'amahano mafuti byose n'ibihuha bigamije guhishira ahubwo amahano yabo kuko Dr. Bizimana afite ukuri kw'aba bantu hanyuma ba jenosideri afite ukuri kw'ingengabitekerezo yabo kuva ku ivuko kuva ku isoko yayo kuzamura kugeza bakoze n'aya mahano na nyuma yayo cyose arabizi ukuri kwa barakoze rero arabizi yabivuga bavuga n'itariki n'amasaha itariki n'amasaha n'ibyo bari bicaye n'ibyo bahavugiye byose babifite rero ntabwo umuntu nk'uriya abajenosideri baramwumva bagatitira ingengabitekerezo yabo igahungabana ni nka kwa kundi abantu bavuga ngo iyo Imana ivuze ngo amadayimoni arahungabana ahantu ngo ikuzimu rero Bizimana rero niko bimeze yahingutse ijambo rye rihungabanya interahamwe cyane n'abafite ingengabitekerezo yayo rero aba bantu bose bahuriye ku bujura bose ni abajura Rudakemwa agira ngo abantu barabyumva ubujura yakoze agakingirwa ikibaba akaba ari kwidegembya nk'ubu ngubu naho Imana w'ubujura bwo burazwi twavuze ibya pasiporo z'impimbano tuvuga iby'amarimbi yavuze ngo ngo yo kuri interineti tuvuga ngo afite n'ishuri none ejo bundi arabinyandikiye ngo hari n'ishuri ngo rero ngo afite n'ishuri afite n'ishuri ngo ryigisha imiyoborere ngo rizaza gusimbura ngo abazaza gusimbura ngo namara gufata ubutegetsi ngo abazaza gusimbura ubutegetsi n'ikirwaye n'ikindi kibera ariko nta kindi ni bimwe bavuga ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu ni umuntu uri aho ngaho uri kwiba abapfapfa gusa ni umupfumu uri kwiba ni umunyamitwe cyane abantu bashobora kwicara bakumva nibyo noneho ubona ko banashingira kuri ya magambo ya ba kisekedi hariya avuga ngo tugiye gutera u Rwanda ngo ngiye kurasa igihugu ngo ngiye kuhatwika bagahita ubona ko bose bahita bafana Kongo ngo ngiye kurasa u Rwanda kugiye kuhatwika rero nk'ibyo bagenderamo bakagendera muri izo nzuzi za ba kisekedi bakumva ko bagiye gutwika igihugu byahise yego abakunzi bacu tubabwire ko twabararikiraga gukurikira icyo kiganiro tuzagirana na Padiri Ndorimana ni umuntu yayoboye izi nkozi z'ibibi zitwikiriye mu mwuga w'igipadiri zitwikiriye mu gipadiri ariko ni inkozi z'ibibi amahano yazo ni menshi muzayumva yabanye n'abarabazi yarabayoboye yabahaye ama opportunity yo kwiga hari nabo yahungira ngo mwabyumvise ko yanasabiye imbabazi cy'urudakemwa yunguyu yibye akavate mu mubabare arangize kwiga ariko ibyo arimo ni amahano ngira ngo abantu barabyumva birirwa biyita impunzi ariko nibabona iki kiganiro bazatubwire muziteranye muvuge muti mwahunze iki
bahunze iki bahunze iki bahunze nde niba ntacyo mwikeka muze hano I Kigali mukriyaringe mukureho ibyo bintu muvuga muvugiraho hanze bazasobanurira abantu badukurikira batwe twahunze iki yego abantu bakimenye reka rero tubashimire ruti reka ngushimire cyane kandi tunateganya ko tuza gukomeza gukora ibiganiro byinshi bitandukanye mu gihe cyose turaza kubikora duhonore sosiyete kandi n'interahamwe n'ibi bigarasha byose biba biri hanze ahangaha bikwiye kumenya ko mu Rwanda ari amahoro kandi u Rwanda rutanyeganyizwa n'amagambo yabo n'ibitutsi byabo nta kintu na kimwe bihindura n'izambwa zimuga ubuzima bugakomeza asante karushinze turabibutsa kugira ngo tubibutse gukora subscribe abatarayikora mukayikora kuri The Future TV kandi mukanayikora no kuri Rwanda Nordic TV njye mwari muri kumwe nitwa Gatete Olivier baba mba muri Denmark ariko ubu ndi I Kigali ruti nawe ari I Kigali